Hello, hello friends and family, mumeze mute ndabasuhuje mwese aho muri muce zitandukanye nizere ko mumeze neza nanjye rero meze neza ndashima Imana uyu munsi rero ndagarutse mu gikoni ngiye kubereka ukuntu wakora cyangwa se wategura waffles nziza ziryoshye zifite cyangwa wibereye mu rugo ntabwo uzongera guhendwa ujya kuzigura mu ma supermarket kuko izi ngizi ngiye kubereka murabona ukuntu hano ziba zoroshye zimeze neza cyane. Mbere ya byose rongiye kubanza mbereka ibintu turi bukoreshe ahangaha mfite ifarini na amagarama 240, mfite amagi 2, ndakenera n'amata, turakoresha n'amavuta, ikindi rero ndakenera n'isukari. Ahangaha mfite na baking powder ndetse na vanilla sugar. Ni ibi ngibi rero tugiye gukoresha mbere kukuntu murugo rwose ushobora kwikorera waffles zimeze neza cyane ziri soft rwose wumve kutazongera guhendwa uho ruzigura mu supermarket ziguhenze kandi no murugo wazikorera. Iki gisorori rero nicyo ngiye kuvangiramo ibyo ndi bukoreshe waffles. Ngiye kumanza rero meneremo amajya 2. Amagi rero ngiye kuyakubita nkoresheje kano kamashini ariko uramutse utagafite wakoresha umutozo nta kibazo. Ku bantu bashyashya rero ngewe nitwa Lede mbahaye ikaze kuri Lede TV show. Niba uri kureba iyi video warakoze subscribe ndagushimiye cyane mbikuye ku mutima. Niba nawe rero uri kuyireba utarakora subscribe please ndagusabye ukore kugira tujye tubana mu mavideo menshi kandi meza agiye atandukanye. Noneho rero ngiye gushyiramo isukari. Isukari rero ngiye gushyiramo ibiyiko 3 binini. Ku bantu bashyashya kuri Lede TV show nshisha amavideo menshi agiye atandukanye ariko yiganjemo amavideo yo guteka yo mu gikoni mbere kuko wateka inteko zitandukanye zo mu bihugu bitandukanye buri kimwe nyine cyose kijyanye n'igikoni ndahangaha ku bwanyu. Niba uri umuntu ukunda rero kwirira neza, uri umuntu ukunda kumenya utuntu tugiye dutandukanye dushyashya inteko zitandukanye uko kwa kundi ubutekerezo uti si wenda nshobora guteka iki ndahangaha ku bwanyu mbereka ibintu bigiye bitandukanye ariko hagaceho n'amavideo y'amavlogs amastories n'ibindi bigiye bitandukanye gusa amavideo menshi nyine aba yiganjemo nayo guteka. Noneho rero ngiye gushyiramo n'amavuta ndashyiramo ibiyiko 3 binini. Niba rero uri umuntu ukunda guteka cyangwa se niba uri umuntu ukunda kwiga inteko zigiye zitandukanye kandi zo mu bihugu bitandukanye ntiwibagirwe gukora subscribe tujye tubana. Noneho rero ngiye gushyiramo n'amata ariko amata ndashyiramo kano karahuri ni gatoya ni kimwe cya kabiri cy'ikirahuri kinene. Ubwo rero ugiye gupimisha ikirahuri kinini wapimiranye ukageza amata mu gice. Noneho rero ngiye kubanza gushyiramo ifarini ndayiyungurura nkuko nababwiye ni amagarama 240. Impamvu rero nyiyunguruye nkunda kubabwira nk'iyo ndi gukoresha amafarini cyangwa se mu bintu bya baking biba byiza ifarini kuyiyungurura kuko hari igihe uba usanga isa nk'iyakonje yarazanyemo utuntu tw'utubumbe. Bisaba rero ngo uyiyungurure agafu kawe kabe kameze neza kanoze. Noneho rero ngiye gushyiramo n'aka baking powder kamwe ndashyiramo na vanilla sugar kamwe n'ubundi.
Noneho rero ngiye kuvanga kugeza ubwo biraba byivanze neza, ikindi amata ndagenda nyashyiramo ariko ntabwo ndayasukiramo yose icyarimwe. Ndagenda nshyiramo buke buke ariko nkomeza kuvanga. Urakomeza ukavanga rero ariko ugenda wongeramo amata buke buke, uravanga kugeza ubwo nyine igipondo cyawe kiba kinoze neza, nta dufu tukigaragaramo, nta kantu k'akabumbe na kamwe kakigaragara mu gipondo cyawe, cyoroshye kinoze kimeze neza cyane. Noneho rero amata nyamariyemo, murabona ukuntu kimeze, cyatangiye kunoga. Abantu rero rwose mwikundira Waffles, ntabwo muzongera guhendwa mujya kuzigura mu ma supermarket ni mumara kureba iyi video. Murabibona ahangaha rero ukuntu igipondo cya Waffles kimeze. Kiroroshye cyanoze neza, ntikigomba kuba ari utuzi cyane, nta nubwo kigomba kuba gikomeye, murabona nk'uko nguko nyine iki kimeze ni sawa. Aka ngaka rero ni akamashini gakora Waffles, uretse ko utumashini tuba dutandukanye biterwa n'ako wakunda, kuko n'ama designer y'ama Waffles nayo abatandukanye bitewe nabwo n'utumashini. Noneho kano gasorori rero ngiye gushyiramo amavuta ndi bukoreshe. Narangije rero kuyicomeka ku muriro, noneho kano karoso ngiye kugenda nkoza mu mavuta, noneho ngende nsiga aho ngiye kugenda kiri gipondo. Amavuta rero usiga impande zose kugira Waffles yawe urashyiramo ise kuvamo byoroshye. Noneho rero reka mbabwire nawe uri kureba iyi video uzagerageze Waffles wikoreye mu rugo na Waffles waguze mu ma supermarket. Nabonye biba bitandukanye cyane, kuko hari utuba nyine dufite cyangwa tumeze neza n'utungu tuyikoreye mu rugo, ariko izo mu ma supermarket hari nka supermarket ujya kugura Waffles ukumva irakomeye cyane, cyangwa se wagura nk'ahandi ukumva niyoroshye ariko ukumva wenda icyanga cyayo nyine busene sinzi uko nabivuga, niba wenda kubera baba bakoze nyinshi cyane, urumviza ziragurwa n'abantu benshi bakoze nyinshi, wenda niba bazima amata ahagije cyangwa se amagi ahagije bigatuma icyanga cyazo kiba nyine utumva nyine ko ari icyanga kimeze neza cyagukururira no kugura cyangwa se no gufata iyindi. Ariko utungu tuyikoreye mu rugo umva tuba nk'utungiye gukora tuba turi soft, dufite cyangwa tumeze neza cyane, uzabigerageza uzumva itandukaniro. Noneho rero kano kamashini gafite udutara tubiri, ak'umutuku n'ak'icyatsi. Ak'umutuku iyo ucanye uyicometse kano kamashini akak'umutuku kayita kaka, noneho kano k'icyatsi iyo ushyizeho nyine igipondo ugafunga kayita kaka. Kugira umenye ko wafo yawe rero yahiye, karaka icyatsi karizimya, iyo kizimije rero hari akajwi kamanza kurekura kakumenyesha yuko wafo yawe yahiye, ukahita uyifungura ukayikuramo. Kuko iyo kavuza kajwi ak'icyatsi kari agatara kakizimya, wafo yawe ntuyikureho nyine urumvira komeza igashya. Yakomeza gushya rero ni kwa kundi ushobora gusanga zisa nabi zashiririye, cyangwa se kubera zakomeje gushya zaje no gukomera. Ariko iyo kakivuga ukahita ufungura ugakuraho wafo yawe, murabona ukuntu imeze neza nyine inoroshye. Njyewe rero nk'ahantu hatandukanye nagerageje kugurira ama Waffles, ntabwo
nta na hamwe ndabona nyine banyigurira nkumva ko imeze nk'uko nayishakaga nk'uko nayo babwiraga hari iyigura ukumva nigerageje kugiramo icyanga ariko irakomeye cyane cyangwa se niyoroshye ariko icyanga cyayo nkumva ntabwo kimeze nk'uko numvaga njyewe nyine nayishakaga ariko niba uri kureba iyi video hari ahantu runaka uzi ujye uzigurira cyangwa se waziguriye bagira waffles zizoroshye zifite icyanga uze kuhandangira umbwire muri comment nzajye kuhagurira numve. Mwabibonye ko rero gushyira igipondo kuri aka kamashini byo upfa gushyiraho kubonye kuko iyo ufunze ku bwabyo kayita kayisanzaho neza nyine murabona ndi upfa gushyiraho ko mbonye kandi kari gusohoka kameze neza. Noneho ikindi cyakoze iyo ushyizeho igipondo cyinshi cyane iyo ufunze irayimena igafunga nyine irenga irayimena igasohoka. Gushyiraho igipondo rero bisaba kugereranya nkanga murabona yari ibaye nyinshi yo narikizeho murabona hariho akarenzeho ariko katagise icyo gatwaye. Noneho yo igipondo nyine cyo ari cyinshi ugifunga iyiti yimena nyine igasohoka ikameneka hasi. Noneho ikindi niyushyizeho agapondo nabwo gakeya cyane aka wafo kawe ntabwo kaba kameze neza kuko kaba karimo nyine utwenge urumva ntabwo uba washyizeho agapondo gahagije kugirize kuba bimeze neza yuzuye. Ubona hamwe hagiye haza gace ahandi harimo utwenge kubera nyine washyizeho agapondo gakeya. Noneho rero ngiye gukora wafo ya nyuma murabona ukuntu rero inatubuka reba kanze mbereka izo nakuyemo zose kandi igipondo kitari cyinshi cyari kiringaniye. Noneho murabona kano kamashini ko kafite utuntu dutanu ni ukuvuga ukora wafo imwe ariko kashya ukaba wakuramo utuntu dutanu urabona yuko rero zitubuka ariko ziba zitandukanye utumashini hari na wafo nyine ibikora ubona araga ari akantu kamwe atari nk'aka ngaka kuko biterwa na design ushaka cyangwa se nyine biterwa n'aka mashini weho ukunze. Ngizi rero zahiye murabona ukuntu tumeze turasa neza cyane kandi twatubutse pe. Icyo wirinda weho rero ni ukudushiriza kuko iyo dushirijeje turakomera ikindi nyine ntabwo tuba dusa neza duteye apeti. Kariya kantu kakubwira kwihiye kakivuga icyo ukora uhita uyikuraho ugasanga nyine irasa neza kanoroshye. Ngizi wafoze rero zivuye muri cya gipondo havuyemo enye ubwo zigiye zifatanye ariko buri imwe ubwayo igiye ifitemo utuwafoze dutanu murabona ko rero pe ziranatubuka. Murabibona nk'utu ngutu rero ukuntu tworoshye murabona no kugakuraho rwose karoroshye cyane ikindi buretse nkacemo noneho murebe ukuntu kameze murabona ko ni ibintu ntari guhatiriza biri kwijyana turoroshye cyane pe. Noneho tuba dufite icyanga cyane pe ari utuntu nyine wahora wifuza kudukora. Mwakoze rero kubana nanjye muri video y'uyu munsi witeka akomeze kubarinda no kubagirira neza tuzongere duhurire muri video itaha ubwo ni kwa gatatu kuko nsigaye na uploadinga video eshatu mu cyumweru kuwa mbere kuwa gatatu no kuwa gatanu. Ndabakunda mwese ciao ciao.